Urakaza neza hano ikuzimu, aho ugiye guhatwa ibibazo ku bijyanye n'ibyo watumwe. Waba utarabikoze ugahanwa, waba warabikoze ugahembwa, ndetse ibihano bihari ni inyundo zigera mu 5000. Aha none. Ceceka wishinyika ibyo bihanga byawe aho ngaho, cyangwa se nayo usigaranye tuyakuremo. Aha turashize noneho. Kubera icyo uzanye agasuzuguro hano ikuzimu tutaratangira kukubaza? Kubera gushyukwa. Ariko iki ninde wakizanye ahara? Twagukubita hano mpaka ukumva ushaka kwiyahura. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Hari abo twagiye dukubita hano ikuzimu bazanye agasuzuguro nk'akawe. Bande, bande, ndakubaza? Ceceka aho ntagukura n'amenyo wari usigaranye muri ako kanwa kawe. Amenyo? Nudaceceka ngo tuganire utuje, turaza kuguhana nta kintu turakubaza. Ariko ibyo byose urakoze cyane kuba ubonetse kugira ngo tukore. Turashaka kumenya ibyo wakoze ku isi bidahuye n'ibyo twagutumye. Biteye isoni se nangwa amatsiko? Ariko si iki, ninde wakizanye? Ndumva utangiye kuntera umujinya w'akagabo katagira amenyo. Kubera iki? Bagukubise se nangwa bayiki? Aka kagabo ko numva kadashobotsera, mbwira, ni iki ku isi bagukoreye ukumva urababaye cyane? Baragukubita ugashyukwa, is okay. Gabanya burage hano kanyombya. Nakubwiye hano twagukubita ukiyahura, sinakubwiye ko hari abo twakubise bakiyahura? Bande? Yitwa nde umwe? Wabitubwira? Yitwa nde? Tubwira umuntu wiyahuye. Ceceka, ntabwo naje kuburana nawe. Ntega amatwi unyumve. Aha turashize noneho, iki ni igituntu warayirwanyoka. Kanyombya, cecekaho, reka urubanza tube turuhagaritse, mbanze njye gushaka icyo nshyira mu nda. Ndabona ngasanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Wumva uri muzima, ushobora gukora kwirukanka nangwa Ariko si iki kigira ubwonko mu mutwe? Kanyombya wacyohewe, banza umbwire mbere y'uko ngenda, ubundi ku isi ni iki kintu wabonye kikagutera ubwoba? Ushobora guhura n'amabandi agafata bafite nk'urusuti, bafite nangwa igiti, bakagigucumita mu nda. Uretse kutubeshya, ahubwo ko twumvise ngo wageze ku isi ukishakira umugore, uwo mugore ameze ate? Simbizi, sinzi ukuntu ameze, ateye, simbizi. Wizana uburaya hano, ceceka ukanyombya. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ariko kanyombya wagicucuwe, nta soni? Urumva ukuntu uvugisha umuyobozi wawe? Nta bwoba ufite? Ko bigaragara uvuye ku isi nta kinyabupfura ukigira, nta ndero ukigira pe. Nayikurahe? Ubundi ko twagutumye ku isi tuguhaye amenyo yuzuye, ayandi wayashizeho kanyombya? Amenyo nahuye n'urw'abagabo. Cyangwa wageze ku isi wigira umuhatari barayakura. Turashize none. Subiza ibyo nkubajije cyangwa se tuguhane. Data, komeza. We kanyombya, mbere yo kuvuza induru wabuze icyo ndi cyo kuri wowe? Ntabwo ngusega ariko. Niba utansenga usenga iki? Nasenga Imana. None se Imana urayizi cyangwa uri gupfa kuvuga ibyo wishakiye? Imana niyaturemye tutazi, ariko tukaba turiho. None Imana niba uyizi, uzi gute ko ariyo yakuremye? Nyoko kumuzi yaremwe nande? Kanyombya warizembewe, ntabwo wemerewe kumbaza, ni njyewe njyenyine wemerewe kukubaza kuko ndi rusoferi wawe. Urambaza se ndi kuri parike? Ngenda ndabaze. Shaho uceceka wagisaza we, kura agasuzugura aho ngaho. Kanyombya, ndahiye mu izina ry'abakurambere ko ukomeje gushinyika ayo menyo asigaye ntayakuramo ugatangira kuvuga ibyongereza bidafashije. I like to do something for you and to ask you something. I fyoto to do some fyoto for you. Kanyombya wagihushiwe. Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walayi ndakibajije kimbuye kibwira ngo cyangwa ngo mu cyongereza no kireba ikintu cy'igitera. Kanyo, urongeye urantutse. Nawe bien sûr. Kanyo, ubwo uwo mutwe uba mu bwonko utabeshya? Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Kanyo, ndarahiye ko tugiye kugusuzuma turasanga mu mutwe wawe nta bwonko bukibamo. Amaye nka data, turashize none, kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Ko nta mikino tujya tugirana n'ikiremwa muntu. Wagiye umenya yuko ushaje, ukuze, imyaka yawe itakwemerera kuburana nanjye. Ninde wakubwiye ko nshaje? Wari wambona nsabiriza iwanyu? Uretse kurakara utarengera, kanyombya, twese turi abantu bakuru, reka tuganire nk'abantu bakuru. Niba turi abantu bakuru bakuze, ariko witubwira ngo turabasaza. Kanyo, ceceka wimburanya, ntago ndi umuntu mugenzi wawe. Muzajye muvuga amagambo muzi. Aho gukora akazi twaguhaye wagiye kwirirwa uvuga ubusa kuri rutubi. Rutubi? YouTube wagishwiwe, nta muntu ukosora rusoferi iyo yibeshye. Wajya uvuga neza YouTube. Ndumva agasuzuguro n'akamenyero bibaye byinshi, nibakumanure hasi bagukubita inyundo 5000, wenda uzagaruka waraciye akenge. Reka, ntabwo bishoboka. Nibakumanure sha, ayo menyo bayahungure. Nawe ukanuye amaso uri kureba iyi video, kora subscribe cyangwa ubutaha tuzakuzana ikuzimu ukubitwe inyundo, ayo menyo nawe bayakure.